Reka mbifurize amahoro n'imigisha by'Imana mu byo mukora byose nyagasani akomeze abane namwe. Ubwo ndavuga mwe mwese mudukurikira umunsi kuwundi ni inkuru nyine tuba twabateguriye ndetse tubagezaho umunsi kuwundi n'amakuru aba agezweho muri siporo hirya no hino mu ma ekipe yanyu mukunda kandi muri benshi tugerageza kugeramo kugira ngo tubahereze ido nido cyangwa se kimwe ku kindi mu makuru nyine arimo avugwa muri ayo makipe yanyu umwanya nk'uyu nguyu amasanka yangaya hagezweho amakuru menshi cyane mu mpande zitandukanye z'isi muri ruhago ariko mwizo mpande zo cyangwa se mu makuru menshi twabatiyemo amakuru ya hano mu gihugu cy'u Rwanda muri ekipe ya Rayon Sport muri ekipe ya Rayon Sport Umutoza Yemeje fani nyuma iyo gutoranya abakinyi bagera kuri 22 muri 25 ekipe ya Rayon Sport ifite rero yagiza cya yemeza abandi bakinyi bane nyine b'inkingi za mwamba ndetse bafite leadership bamufasha gufata imyanzuro ndetse ni yagiye kubasimbuza abanza kubibabaza abanza kubibabwiraho atese ngo usimbuze ni gutyo babimeze aba bose turaza kubarebera hamwe nanone kandi hari andi makuru menshi ari muri Rayon Sport tugomba kuza gusangira mu gihe cy'iminota 8 tugiye kumarana ikindi nanone turaza kwikoza muri Kiyovu Sport nyuma iyo kunyagirwa ibitego bine na Bugesera bagatsindwa na Rayon Sport ibitego bitatu yagize itya imanura umwataka imanura umukinyi w'inkingi ya mwamba umukinyi ntashidikanywa kandi ufite ubuhanga budasanzwe bakaba bamukuye muri ekipe nyine ihora ihanganye ekipe mbere y'umukino iba yavuze amagambo menshi umukino wariwe wese ubwo ndavuga ko bamukuye muri ekipe ya Gasogi iyo United rero za nimero bwa mbere dukurikiye reba munsi ya video iburyo bwa telefone yawe ukande kuri buto ya subscribe ubundi winjiye mu ryango mugari w'abadukurikira umunsi kuwundi rero umukinyi wakiniraga ekipe ya Gasogi United ngo duhise duhera muri Kiyovu Sport kugira tuze tunogonora kuri Rayon Sport umukinyi wakiniraga ekipe ya Gasogi United w'umurundi uyu bamwita Nizigimana Karim Makenzi uyu muramuzi yamaze gusinya ekipe ya Kiyovu Sport mu ibanga rikomeye cyane hashize iminsi abanzi ndetse n'abakurikirana umupira w'amaguru abakunzi ndetse n'abakurikirana umupira w'amaguru hano mu gihugu cy'u Rwanda bavuga cyane kuri Kiyovu Sport nyuma yo gutsindwa na Bugesera Football Club ibitego bine yarangiza ikongera igatsindwa na Rayon Sport ibitego bigera kuri bitatu ubuyobozi bw'iyi ekipe butarimo kumvikana kugeza aya magingo bwahise bufata umwanzuro wo gusinyisha Mackenzie Nizigiyimana Karim amasezerano y'umwaka umwe nyuma y'iminsi nta kipe afite ari yararimo arakora imyitozo muri iyi ekipe ya Rayon Sport Kiyovu Sport rero ikoze ibinyuma y'amagambo ya Kenisi urimo kuvuga ko ashaka guhana ikipe mu mukino bafitanye muri iyi weekend ku munsi wo kuwa gatanu munsi wa kane wa shampiyona aho yavuze ko rwose adakunda Kiyovu Sport ngo ko ayanga ngo yanga Kiyovu Sport president wa Gasogi United ubwo ni Kankuza Nkuriza Charles umuyobozi w'iyi ekipe nyine ya Gasogi United niko rwose yivugiye mu magambo ye amuturuka mu kanwa ati nge sinkunda ekipe ya Kiyovu Sport bose nge nanga abayovu ni byinshi birimo biravuga ku ruhande rwa Kiyovu Sport ndetse no mu yandi makipe menshi agiye atandukanye gusa ayo twabahitiyemo turimo kugenda tuyaganisha ku musozo reka tuze dusoreze kuri Rayon Sport babwire ngo bimeze bite muri iyi ekipe yanyu mukunda kandi muri benshi ya nibyo rero muri ekipe ya Rayon Sport nkuko nabibabwiye umutoza ku munsi wejo yasize hanze abakinyi 22 agomba cyangwa se bagomba kumufasha berekeza hariya muri Libya kuba bakuramo iyi ekipe ya Arahiri Bengazi iyo muri Libya nyuma yuko abasize hanze hagaragaye andi mazina ne
nanone y'abakinyi bo muri Rayon bo muri Rayon Sport. Aya mazina ne ngiye kuyagarukaho nkubwire ngo ni bande, ni bamwe muri mubo muri mu kubona kuri iyo foto irimo iranyura kuri za screen zanyu. Aya mazina ne nibo ngishwa nama, nibo bakinyi bafite igitinyiro muri Rayon Sport. Ndetse niyo umutoza agiye kuba yasimbuza umwe abanza kubimubwira. Iyo umutoza agiye gufata umwanzuro runaka muri ekipe abanza kubyira umwe muri aba bane. Ese ku isonga harinde? Ese hategeka Imana Boneri ari muri urutonde? Nkibibona nabanje kubyihererana ndavuga nti reka tubanze tubikorere ubugenzuzi turebe ibyari byo. Ati se koko ibi muri Rayon Sport byaba bishoboka? Gusa nanone nibyo koko na benshi bakomezaga kugenda babigarukaho. Rero amakuru Verite TV twamenye nuko muri ekipe ya Rayon Sport umutoza wa Rayon Sport nubwo agaragara nk'umuntu utinyitse ariko hari abakinyi we adapfa gufataho ibyemezo bibonetse byose uko yiboneye. Kusonga hari kapiteni w'iyi ekipe Rwatubyaye Abdul, ka kapiteni w'iyi ekipe umuntu arabyu nyine arabyubahirwa ndetse aho bibaye ngombwa bakajya inama. Undi mukinyi ni umukinyi ukomoka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, uyu bamwita Luvumbu Nzinga. Uyu mukinyi muri kamere rwose ikitagenda neza arakikubwira atitaye kuwuriwe, ariko bikagendana n'umusaruro we mu kibuga bigatuma hari nuko rwose umutoza mufata bivugwa ko niyo agiye kumusimbuza abanza kubimubwira. Abandi bakinyi bavuga rikijyana cyangwa se n'umutoza agisha inama harimo abarundi babiri Aruna Musamajariwa ndetse namvuye kure Emmanuel Manu binjiye muri ekipe mu ntangiriro z'uyu mwaka w'imikino. Bivugwa ko nabo hari uko umutoza abafata cyane cyane mu buryo bwo kuba yabagisha inama. Ni gutyo bimeze ku ruhande rwa Rayon Sport. Abo nibo bakinyi hari Rwatubyaye Eritier Luvumbu Nzinga mvuye kure Emmanuel Manu ndetse na Aruna Musamajariwa. Abo nibo bakinyi umutoza w'ekipe ya Rayon Sport agisha inama. Murabyibuka ubwo Rayon Sport yaje gukina na APR Football Club kuri Super Cup, ndagira nti amagambo ndagira ngo mbabwire amagambo Eritier Luvumbu Nzinga yabwiye abakinyi ba APR Football Club mbere yuko bakina uyu mukino. Umutoza yabashize hamwe na Rwatubyaye Abdul nk'abakinyi bakuru abagisha inama. Rero ubwo yabakoreshaga kanama yabwiye ati abakinyi bakuru nibahaguruke bagira icyo bababwira. Eritier Luvumbu Nzinga yaravuze ati APR Football Club bafite abakinyi bakuru bizina kandi bakomeye ariko ni bakuru barimo kugenda basaza. Ati twe ati mwe muri abakinyi bato b'abajene bafite imbaraga, mwe mwakora mubarusha igihaha nyine mugatsinda bariya basaza ba APR Football Club. Iryo jambo ryarabaherekeje ribageza ku munsi w'umukino, ku munsi w'urukino ubwo bacakiranaga na Rayon Sport kuri finali ya Super Cup. Ibyo bibafasha kubatsinda ndetse banegukana igikombe. Iryo jambo ryahise ritungura umutoza wa Rayon Sport ahita amufata nk'umukinnyi ngenderwaho ndetse ngishwa nama muri iyi ekipe ya Rayon Sport. Byinshi nanone birimo kuvugwa muri Rayon Sport, kuba haguruka mu kanya ku isaha isa 10 ariko isaha yo kugera ku kibuga cy'indege ni isaha isa 8 niko bimeze. Ariko nanone reka twifurize amahirwe masa ekipe ya Rayon Sport, mureke dusubize hanga.